Nongeye kubakira nongeye kubasuza muri hose abari mu Rwanda n'abari hanze yarwo mu ntara zitandukanye zose z'igihugu no mu bihugu bitandukanye ku migabane yose y'isi mugubwe neza aho muri hose uyu munsi nongeye kwakira Queen of Bugoyi Wood. Meze bon et mi vitesse. Meze fresh Ya meze bon. Baganda bonu meze neza. Eh suizi. Singoma. Ni ba Jehovah vibe. Singoma da vibe. Show imeze gute? Show imeze neza. Turaganira cyane. Young Grace TV, Young Grace channel YouTube. Young Grace abayizera. Abayizera. Yeah. Ngiye kuvuga TV. Eh, zaba TV soon. Yeah. So hagataho ngaho wabonye iriya show mbere yuko tujya kucyona guhamagariye iriya show yahinduye iki ku Banyarwanda bon yafashije aba single mothers kubohoka kwitinyuka ndetse no gufasha abana bato b'abakobwa kwirinda ibishuko bya hato na hato bishobora kuba byabatera gutwara inda zitateganyijwe ya ikora ku bantu benshi yafashije n'abahungu batera inda niba bagahunga inshingano ifasha donc ifasha abantu benshi mu ngeri nyinshi zitandukanye nibaza ko ni igitekerezo wagize nyuma y'uko ubyaye ni igitekerezo nagize ya cyari sawa sawa cyane abantu barapresi fo ni sawa cyane uyu munsi rero nagutumiye kujya tuganire ku ndirimbo yawe nshya niyo mpamvu nagize ngo tuganire indirimbo yawe nshya yitwa gute indirimbo yanjye yitwa Token yasohokanye na video yego Token umuntu wayumva atazi BR ntago yakumva ibyo ari byo washaka kuvuga iki donc ni umukino n'abantu babiri bahuriye mu mukino wa BR nyine umwe atsinda undi umwe asanzwe gutsinda cyane hanyuma undi nawe yizeye ko yamutsinda nyine nibyo umwe atsinda cyane undi yizeye ko nawe yamutsinda kuki wahisemo BR kuki wahisemo umukino wa BR nuko ngukunda cyane urawukina cyane niyo mpamvu ari wahise kabisa ni indirimbo watangiye kwandika ryari Grace fete ntabwo ari njye wayanditse ni indirimbo nandikiwe na Mr Kagame yeah ni indirimbo ikindi mwamenya ni uko ni indirimbo yanditswe na Mr Kagame hari igisohoka rero hari abantu bahise bayihuza n'inganzo mu iminsi harawe n'abahanzi irimba ku bintu bijyanye n'urukundo rwo mu gitanda ku bantu hari amagambo menshi yumvikanamo ushatse kubihuza nabyo byahura ntabwo watekereje ko abantu bazabihuza urumva nawe ko ushatse kubihuza nabyo ariko siko biri ofete ni BR BR ritandukanye no mu gitanda biterwa nuko umuntu ashaka kumva ikintu none se mvuga ko umuntu atsinda 7 BR inkoni imipira yimariremo ni ibintu nyine ni BR BR se nigira inkoni si bakinisha inkoni bakinisha inkoni si bifite imipira se gutsinda si kuyimariramo se kwishyira mu myobo ya myobo ibigize BR nibyo rero abantu bareke gutekereza ibindi bintu bitari byo indirimbo nge naririmbye BR indirimbo naririmbye BR yego njyewe rero nk'umunyamakuru ntago ari njye wagomba kukujajinga of course nyiri igihangano niwe ugisobanura uririmbo waririmbye BR ariko nanone nk'umuntu wumva indirimbo nafite uburenganzira cyangwa afite uburenganzira bwo kuyumva uko ashaka ari nayo mpamvu nashatse ko dukiriyaringa iki kintu uragira uti ko wambijije ibyuya ubu mu gitondo ndabyuka meze fresh BR bizi ibyuya yangre cyane iyo muri gutsindana ni umukino ukina none nshaka kumurya ko mvuga ngo shyiramo igiceri maze nyine urumva ikintu washoyemo mani ubugomba gutsinda tu nta muntu ushobora kugera ahombe ubugomba gutsinda kandi ikintu ugomba uharanira iyo ukorana n'umuntu ukurusha imbaraga ubira icyuya tu uzareba iyo uhanganye nawe n'umuntu ukurenze bikubiza icyuya nibyo ngibyo bro inkoni zo muri BR ziba zireshya ariko wavuze ko muri vasi ya kabiri wavuze ngo wasanze inkoni yari ndende kurusha iyawe muri BR se bibaho yabibaho ntago akupanze utazi ariko BR bro ntago si kwavuga agakoni karekare n'agatoya yabibaho muri BR bibaho ya cyane in fact ntaho bihuriye n'inganzo yo kurimba ibintu bijyanye no mu gitaha shahabe na gato ngo ngiye ibyo bintu biranantunguye ntabyo bigeze ute wumvamo se numva mu ndirimbo oya kamem niba naririmbye ibyo nzi kandi numvise neza kandi uwo mukino ni umukino nyina cyane kandi kenshi rero nta kindi kintu nakumva amahugu ni nawe umuntu wa mbere ubimbwiye ayishu ya unabonye amaarticle y'ibinyamakuru bitandukanye ariho aganira cyangwa
sindayasoma kubera ukuntu ejo niriwe ndi umunsi wose ndi busy sindafata telefone urebye ngo ntinde kuri social media yeah urafata telefone ngo utinde kuri social media good ni byiza muhanzi nyirigihangano ni nawe ugisobanura ubwo nawe ni butekereza ibindi bitari biyari nahawe hukumva ngo Grace umuntu kajajinga uko bishaka kubera ko wowe niwe nyiramatwi uyu niwe nyirigihangano harabari bubifate gutyo rero bo wababwiriye nabwirira ngo bumve ibintu ko biri ni biyar ni batekereze mu gitanda se ko ari umuntu aruhukira urumva ariyo nago wapi kabisa ni batekereza ibindi bintu bitandukanye n'ibyo umuntu yaririmbye kubera ko yes birashoboka iyo ikintu gikoze ntago abantu bagifata kimwe kandi nibyo ntago na ba blaming ariko siko biri birashoboka ko nshaka gukora ikintu wo kacyumva nka biyar ndakacyumva nk'igitanda kandi ntago wamurenganye urese afite uburenganzira bwo kumva ibintu uko abishaka ariko uko biri nuko nguko nuko ari biyar abandi uko babifata nabo n'akazi kabo oya sinavuga ngo n'akazi kabo n'uburenganzira bwabo gufata ibintu uko babishaka ariko siko biki baraba babifasha uko bitari yeah uravuga iki ku ngize imana indirimbo yawe uyu munsi barimo kwijajinga gutyo cyase barimo kuyivugaho gutyo inganzo ishingiye ubundi ku gitanda kuvuga uburyohe bw'umuhungu n'umukobwa cy'umugabo n'umugore bari mu buriri ubundi ni ikintu kitari kuvugwaho rumwe bamwe bati mureke abana biririmbire abandi bati none ukwangiza umuco no kwigisha urubyiruko imico mibi abandi bati none niho umuziki ugana niho business n'ibiri kandi nanabibonye by the way waheruka gusohora indirimbo uburyo yakurikiwe n'iyi ngiyi uburyo yakurikiwe n'ibintu bibiri bihabanye ibi bintu uravuga iki ku inganzo uravuga iki ko kuba abantu bahabwa liberté none bakabiririmba nawe urabishyigikiye babiririmbe cy'abahanzi ntibabiririmbe ubiririmba none sha nta muntu biririmba ahubwo babyumva uko bitari na numva indirimbo nyinshi z'abahanzi benshi ko sindumva umuntu uririmba mu gitanda ahubwo babyumva ahubwo ashaka kuba akunda kumva ibintu bibi ariko nta bibi abahanzi baririmba rwose bibaye byaririmbwe ari nk'umuntu wabiririmbye we wamuciraho urwiteka cyangwa judging abantu kabisa yawe yakoze akazi we none si uburenganzira bwe gusa sinzi nuko naramubona wenda ngo numve message yo mu gitanduko n'ibimeze nzabikubwira nayo vise ya umva ko unese niba abantu bakunda kumva ibyo bintu ukaba nawe ubizi neza ko bakunda kumva ibyo bintu kandi abantu nibo bakiriya bawe ntujye uvuga utayiko rimwe wazabakoma umuzigo tukaye wazabakorera aka karirimbo nkareba ko batawukunda njye abafana banjye nibambwira ko bashaka iyo ndirimbo yo nariko afana bacu bari smart one ntabwo ibyo bintu babikunda nuko hari abantu bamwe na bamwe bumviriza ariko abanjye ntabwo babikora ubushize Bruce Melody yaravuze ngo ajye guhindura umuvuno yiririmbire noneho gakondo mepota nibatayikunda yongere isubire muri biriya yasaga n'ubyemeye nubwo nawe ateruye umuntu ubundi abiririmbye bimwinjiriza hari ikibazo burya reka nkubwira ari igiceri mani wakora icyo aricyo cyose sibyo kuko tubeshwa n'amafaranga yesu wakwirinda gukora ikibi ariko ikikwinjiriza burya wagikora ubiririmba ukabona amafaranga wabikora uririmba si biki oya dufite umani turabahanzi dufite ibintu byinshi waririmba kandi bikakwinjiriza harimo no kuzimiza ku izo ndirimbo re buriya slang nyine nazo ziba zikeneye ku muhanzi hari n'abavuze ngo hari yabo kubisema ga slang ka fresh urazimiza byatari ku buryo byumvwa n'umuhanga nyine nyine niko kuba umuhanzi uje ubuhanga bivuze ngo ushobora kuba ari nabyo wavuze ariko ujimije oya nakubwiye emi nawe rero nakubwiye ngo nige narimbye biyar itandukanye n'ibyo uri gutekereza bitandukanye n'ibyo ndi gutekereza epfuye umuziki nyarwanda mu iyi minsi ya Grace asohotse indirimbo nyinshi urabona gute mu ijambo rimwe ubu ngubu hari ni ugukora cyane ni umwaka wo gukora cyane abahanzi bose abenshi bari gukora twarinze muri mu mishinga noneho dufite ngo mfite kuvuga kurenza gukora ubu ngubu abantu bari gukora which is good yeah ni good cyane epfuye noneho urumwe mu baraperi kazi ariko iriya ndirimbo na ndibuze kuvuga ngo iravangiye ahari sinzi ukuntu ndi buyivuge ubundi iriya ni iyihe style harimo trap hip hop afrobeat ya iravanze uri buze kubigenza gute kujya ugaruke muri hip hop babakunzi bawe bari bagukumbuye hip hop ndayifite mfite indirimbo yitwa mfite indirimbo nafatanyije na indirimbo yashizo twafatanyije yitwa do or die ni full hip hop aho Queen na King babugoye wood bari kumwe twakoze hip hop irenze cyane
nabashikariza kumva iyo ndirimbo cyane ko abafana ba hip hop baravuze ngo bakumbuye hip hop babaha trap iri ndirimbo rero turahari kugira ngo babone ko hip hop ihari yeah urakomerezaho hip hop cyangwa urajunyuzamo navange gutyo wabigenje hip hop kuvanga biterwa na nica abafana badusabye ngenzi akuva abafana ico bodaninze ya cyo abafana bodaninze nicyo itukurike yego nk'umunye ne nk'umuntu ukorera abafana cyane abakri abafana banje nibo babosi wanje ya good cyane epu mu minsi ishize ntago warurimo gukora cyane wari wavuze kuba yuri busy cyane na gahunda zo kubanza kwita ku mubebe usanaho bishyize ku ruhande winjizamo n'ikigano single mother vibe nabyo ubikora uri mu rugo bigaragara yuko warimo no gukomeza kwita ku bebe umukorera company ubu ngo buri mu muziki so indirimbo ebyiri zikurikiranye ubu ndi mu muziki nagarutse mwana wanjye ku kwezi yaruzuza umwaka so nubona ko ni igikumi reka bamakore kuko akoje wundi asaba ari muri maternelle nyene Minerva ngiye gukora cyane ugiye gukora cyane bakwitege fo ejo ndabasabwa Minerva sana si je suis nawe ari kumbwira ngo ufite umwana usabwa Minerva ahago ararokotse 2020 yaje corona mu Minerva ari muri kuyaryamo staff urakoze cyane kambice cheke nago ndi bubivuge kuganira nawe biranshimisha by the way project ufite muri 2020 ni izihe shanu gukora cyane ndi gukora kuri album yanjye ya gatatu inshallah kuko umwaka ugomba kurangira nyirangije album yawe ya gatatu izaba yitwa gute ndacyayishakira izina ntago urabibona umuziki usobanuye iki kuri Young Grace umuziki ni urukundo umuziki ni ibintu nkora ni injyana nemera umuziki ni akazi kanjye donc umuziki ni byose uhuza gute n'akazi ufite ikiganiro kigufata umwanya ufite akazi ka diamante kuba ubushize twahuye umbwira kuri mu kazi ka diamante muri diamante genics urabihuza gute n'ibyo bintu byose ahubwo nje no gukina filme nabyo byadingemo gukina iyihe filme ndi gutegura filme yanjye yego komanda nindira nzayitukubwira tuzayivugaho ubutaha ahubwo muri kwezi ubu ugiye gutangira gukina ni uruhererekane irarangiye ni uruhererekane ya mani rero ntabwo umuziki uzabangamirwa n'ibiganiro ni ugukora cyane mani ni ugukora utikoresheje umuziki byose bijyanye n'imyidagaduro byose birajyanye ufite nta kintu gihabanye cyane nibyo nkora ikindi business ya diamante ndi umukozi ifite abakozi benshi so rero ntago navuga ko umwanya wanjye ijana ku ijana nywushyiramo kubera ko dufatanyije n'abandi bantu batandukanye so rero umuziki we ni ibintu nkunda ni ibintu nkora ni ibintu nafatanya n'ibindi kwa ko mbikunda nkanabyo nkabikora abantu bitege filime yawe ntabwo uri bunjike na yerega tugomba kubivuga watangiye gushutinga tuzatangira ejo oh no uyu munsi le premier aba ari bukore bivuze ngo ugiye gutangira gukina filime yawe wari usanzwe ufite tara yo gukina filime cyane uko arizo zigezweho mu iyi minsi oya na bon burya umuntu wese wakwakitinga muri video yakina filime yes ariko n'ubundi nigeze no gukina muri city made sizi gusa nyine nago ya cyakoze uzabivuga uzambwira nawe ni soka abantu bitege filime nshyashya Young Grace iratangira gusohoka mwo ku kwezi ni filime izagisohoka kangahe mu cyumweru cyangwa ibyo nturabigeraho tuzabiganiraho neza byo reka tuganire kuri token twite twese ntitwayisoje twayisoje aho gubaye ndakoze audio ya token audio yakozwe na Evidex video ikorwa na King Philosophe yego yandikwa indirimbo yandikwa na Mr Kagame ya filimu uranyimye nyine ubwo ntakundi reka nikomereze ku iki ngiki nasoza ngana ku musozo hari abakunzi ba benshi hari abafana ba benshi hari n'abafana bo mu muziki nyarwanda bari bafashe iriya ndirimbo bayishyira mu gatebo kamwe n'izindi zivuga bya bindi hari n'abandi bayumvishe barayikunda hari n'uwumvishe bavuga ibyo aravuga ati ntago nshaka kuyumva n'urugero abo bose nicyo wababwira kakaye nababwira babyumvise uko bitari bibeshye bumve uko mbisobanurira nyiri igihangano n'uburyo usobanura uko kiri ikindi abatarayumva nabasaba kuyumva ni indirimbo nziza kandi ishimisha abafana wanjye muri rusange n'abakunzi ba BR barayikura he barayikura kuri YouTube channel yanjye Young Grace abayizera ndetse n'izindi platforms zose z'umuziki akoze cyane kudukurikira Young Grace nyine uyu munsi yaje ari serious yagomba kudusonora tokeni ako bumvishe ko agiye no gukina filme n'ibintu byiza cyane Young Grace wakoze kutuganiriza merci aussi.